bose rero dore ngewe uriya mwanya wasanze hariya hari amashusho nafashe turi byirebere kuvuga ngo aya mazi ahangaha bisanze hano amazi wanyweye niyo mazi bari bagutetse ni ukuvuga bari bagiye kwica ngewe ya cyane byirebere ntakundi usa none turabigenza gute ibirango kumva ndabyumva ndabizi ubundi mu nzu ntihaburamo ikintu nta muti w'imbeho ugira ejo bundi nawuguze ariko ushobora no kutawugira ukagira n'ibindi binini binangura umuntu ajya urahari ndabizi nawuguze ngo nzitege yego rero ko niko washyiramo ugashyiramo n'akunyu ukavanga n'agasukari ku buryo umuntu nawe urakabye munyu isukari n'umuti we ibyo ni byinshi ni umuti umuntu twe dukwiye dushaka akantu katuma ananguka akavaho tukiguma akira ahubwo kanze nkwereka ashaka ko zasunyibutse ibuye umva kino hano ikindi tugiye gukoramo umuti ikindi katuba tugishyize adapfa agashaka uranyitira ubundi ngewe nkorera imbere we nkorera imbere ubu ni utamurangiza ngamenya ko asenga itari bayari banyishe sha mani yaje urugo se bimeze bite we kado bite sha kimumuna uza wububa bite byawe tomba mu maso agende yoja mu gikari vuze ngo iki ntabwo ngushaka hano nk'ureba karibu sheri aho ibyiza shusho akomana yanjye mba ntazi kuri rwose uba wizihiwe naragera kuri ako gisimenti ni amahoro ariko ni amahoro amahoro se ndabibona rwose urananiwe ngaho reka nkuzanire silipu sibyo wowe urazambara none se gotomera sheri ushaka gotomera amazi atuma umuhererwa neza ubizi tumaremo tumaremo ngene uje kujana cyangwa nija cyangwa nija ntabwo sikura zanze nyine urananiye kirangije sheri cyamaze cyava kitabyuka iyo urwanyoye shiri mumu imana oh mana we
yewe yewe Kadogo! Ibi ni ibiki uri kubona hano? Aba bayikize. Uyu ninde? We, abantu babayiki. Byagenze bite? Yesu we. Siko bagagaye. Neza bakonje. Byagenze bite? Bano bagize uyu nguyu yagize hano ryari? bose rero dore ngewe uriya mwanya wasanze hariya hari amashusho nafashe byirebere kuvuga ngo aya mazi ahangaha bisanze hano amazi wanyweye niyo mazi bari bagutetse. Ni ukuvuga bari bagiye kwica giye. Ya cyane byirebere Nta kundi usa none turabigenza gute ibirambo.